Ntabwo wandeza amavi wowe. Kano gasaza mbese urutonde rw'ishinzwe itora kuba nawe byonsa itora. Wewe wanshobora, wewe Mwitonde. Asuwa agasaza ukuri washobora ugiye. Mfate, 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 ntabwo mfite ubwo bujigo nkabumena. Umva, ntumenyerewe nazizana izo muri hitireni. Hitirere ni Twarazize. Buriya tuba Ntusuzugure, ntusuzugure. Guca dutoraguye nk'100,000, 100,000 tukabitoragura, amafaranga 100,000. 100. Tukayafata tukayatoragura turi babiri hano, watwara ngahe, njyewe ngatwara ngahe? 100,000 nyine nawe urabyumva, natwara 60 ugatwara 40. Unyumvire kandi nk'aka gasaza umuntu ajya bwejuza ngakoze n'amafuta. Nasi bitaba byo natwara 60. Kandi n'igihe uba yatoraguye mbere. Si wowe mutoya si none urusura w'ejo bundi. Papa, je nizo nyuma iki cyaka niwo wacatse, urumva iki cyaka n'ibi bino bintu byose ku mafaranga abiri Aho yaduhaye. usubiye nawe itonde. Kandi kandi ibintu urangiza uzogenda ngurushaka n'ugundi. Asubiye ndagwa ngahe? Ndagwa 250. Papa, umva nkubye nubwo wabyaye, umva pa utazuranyinisha ngenda nagukuramo ko. Ariko si wicara umahubwire, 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 ha, witonde. Dawe, ni bino bintu byose ntwaye, reba. Ariko si reba ubundi. Reba. Umva se ya nawe wavuganya ngahe? Ndaya. Yi ku buryo watwara 60 njye nkajyana 40. Ariko sha we ntumenyere. Nimba atari 50 kuri 50 ndabyanga. Kubera iki se? Ahubwo kwanza nayo ndi kuyaguha, nayo ni menshi, ubundi uba wayakoreye. Njye nawe wavutse mbere ninde? Ibyo ntabwo wabinzana. Uri uw'ejo bundi sha, amafaranga ntabwo wamenyaga. Niba wavuka mbere ntawe bihuriye nacyo. Jewe vuga nimba ari 50 kuri 50, nimba atari 50 iyareke niyo nta mbese iyareke. 60 wowe ugafata 40, urukumva? Bihe mudutege ntayo wabona. Ende dutege, umva nje umva. Kandi uri kugira ngo Uruw'ejo ndi gukina. bundi, uruw'ejo bundi. None ibyo byo kuba bundi bihuriye nawe? Nase wowe uzi amafaranga. Kandi nkubwiye ngo mu 100 watwara angahe, nanjye ngatwara Njye angahe? natwara 60 nawe ugatwara 40, ubundi tukagabana. Uragira ngo Neza. ni imizanda kurya urushi. Ajya wowe w'ejo bundi. Njye nakubwiye ngo vuga ngo turagabana gusa. Maze nta wandenza umutwe wowe. We ntabwo nakubwira ute? Ntabwo wandenza umutwe. Hano nta n'abantu bari gukorana n'umwe badukiza natwe bwijuza. Njye ko nazize si njye nta Ariyo mipantaro n'ibyo. Ubundi wankoraho Ishati wowe. wagira ni ibya satani. Ako papa nawe ukunda gutikura cyane, ubwo so ubwo ushaka kujya inda n'ubundi ku mugoroba ndakwaguye ujya kukigwamo, none ushaka gutikura Aho n'ubundi. nyine mva nkubyeyi rero, uri kubona ko nyine inzara iri gutuma amara, ariko naguha makeya witonda ariko. Oya, nabyo kuma makiya ntabwo twakoranye. None se mu dutwaye ni jewe watwaye biri, ni jewe. Nubwo wembwira ni 50 cyangwa nyareke yose Ni nk'ijana. 60, urukumva? None kubera ko imeze urukumva wampenda kandi twaturaguye. Nese njye nawe turangana. Ibyo kunywa okay, none ahubwo se akabimenya ko njyewe ndi umwana nkeneye amafaranga menshi wowe? Menshi si kubera Ubundi wowe wenda gupfa wowe urarenza amazuba abiri wewe. Najye nyine ngomba kubona menshi go kunywa urwunge, urukumva? Nawe nkaguha 40, ubundi nawe ukayakoresha ibyawe. Ah, nimba wanze ko tuyagabana nta n'igiceri nibugwe nta n'ico nguha, ahubwo tugiye kurwana mpaka abantu baza Umva. kudukira. Njumva rero nkubwira, umva nkubwira. Turarwana mpaka abantu badukira. Ntumenyere wowe, ntabwo wandenza amavi kuko njye navutse mbere Ndakubwiye ngo ngiye kugukubita mpaka nta n'umuntu uri budukize. Sha natwo ubundi iswa nawe namubariraga amafaranga none ngo ni wowe wampenda sha. Kwanza reka nkwereke niyo ngo ndetse bifite hano, nimba wazi ko tugabana 50 kuri 50, ngiye kukwereka ibyo ngukorera. Kandi pa kandi izo mikino njyewe nyine ntabwo nzemeraga, izo mikino ntabwo nzozishaka. Ava nkubyeyi nakugura ikidufu. Njye ndayakorera bino bintu byose kubera ko rero papa aya mabuye yose twayikoreye uri kureba kandi twanafatanyije, ntabwo kumbwira ngo ngewe ngo nguramo dukeya, ahubwo ukuntu bimeze urumva tugiye kugenda tumanze tunyure hariya kwa Mucoma, urumva? Yego sha. Amanza dukore. Ashyiraho ka kantu nkunda cyane sha. Kuko inzara iri muri bene umuntu uragamara. Ubwo rero umva ukuntu bimeze, tugiye kugenda duceyo nta bintu by'ikintu. Yego sha. Ariko ayandi asigara papa ngize mikino ntabwo nzikinaga, ayandi yose asigara tuyagabana 100 kuri indi, 10 kuri indi. Ariko Iyo mikino ntabwo nzemera. Unyumvire kandi unyumvire ibintu utangira kuzana. Njye wajya gushaka abandi kandi mvugaga nitonze. Nta kibazo, kuko njye urabizi ko njye umva nubwo tugende. wayubatse ko njye warara hanze. Havesi. Tugiye twese tugiye kwa Mucoma. Umva se, itonde, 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 umva, ntabwo nzi, tugende, tugende. Tugende. Ha. Ariko si itonde, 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 ariko si nikoreye. Nimba atari ayo ngayo 50 wa musaza, ndagukubita wa musaza we, ndakubwiye ejo. Nese turayatoraguranye rero? Ndakubwiye ejo. Urambwejwe sinabanye mbwa. Ndakubwiye ejo wa mugabo we, ndakubwiye ejo. We ntabwo wandenza amavi. Ndekura, ndekura. Njye ntabwo ndemera. Abagabo muretse ariko ko Mu rugo abagabo mwe ejo. Njye ntabwo 60. Ndagukubitira. Ibyo bisabwa ndabibwiye, ndabikura. We. Oya, oya, reka nkubwire mwa bagabo. Acha wacha aho wageze amavi. Kano gasaza meze urukora. Witonde. Kuba nawe ubyamusa. Witonde. We wanshobora, we wanshobora. Witonde. We wabari. Ase wagasaza ukuntu washobora ugiye. Fata, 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 fata. Ariko sha. Ariko kubera iki? Kwivanga mu bintu kubera. Kagabo ni kabiyemo murabizi gafite nk'ingurube iraruka yone kabaye tutaraguye 100,000 100,000 mu 100,000 ngo kama 40 nka 160 ibyo bintu bibaho. Njyewe uraba 60, njyewe uraba 60. Nayo naguha umushahara n'umushahara nayo. Mbese muraturagura? Turatoraguranye. Jewe ninjye wazanye icyo gitekerezo cyo kuyatoragura. Ninjye wayatoraguye mbere, mbese ninjye wayatoraguye muri make. Ndavuga none mu 100,000 arama ngahe atwara ngahe, none ngo yama 40. 40 maze njyewe ndi umwana wo gutwara 40. Namwe mu duce ari njye nawe wanyenje gutunga amafaranga mbere ninde? Ibyo byo kuyatunga se rero birandeba. Witonde. Ako ni menshi 20. Ngunyumvira niki gisazi nacyo uri kunyumvira? Oya papa, nawe ikazabikira ngo umukino. Abo si wahaba have. Kwanza mugende mu byanyu, mugende mu byanyu. Atangwa mu 10,000 nanje. Njyewe wumva njye ntabwo nabyemera njye. Have. Njyewe arampa 60, arampa 60. Umva, njye kuca nk'umuntu w'umugabo, sibyo? Nadu. 50-50, 50 50, ubu nibwo mugere mwishimye. Ariko sha, ubundi wowe uvuye he? Njye nshaka 60 agashana 40. Oya, kubera iki se kuki ukwikubira muzehe? Kuki ukwikubira? Na mutugabanye niba mudashaka tujye gushaka no kwa gitifu batugabanye. Baratugabanye si no bayatora. Ariko ahubwo reka babwire, mureke no gushwana. Njye n'abakiranuye kuko ukuntu bimeze, pa, aya mafaranga tuyaboneho, pa, aya mafaranga tuyaboneho. Muyaboneho muyatugabanye. Aya mafaranga tuyaboneho. Tuyaboneho, tuyaboneho, tuyaboneho. Bayatugabanye. Turi bangahe? Tubaye bane. Tubaye bane. 20 20 20 20. Ngo bayaboneho bayatora. Kandi narangiza ngo nukuyatugabanya gusa. Ahubwo muzane amafaranga, muzane amafaranga. Amafaranga y'iki? Pa. Bazane amafaranga. Amafaranga. Muyazane. Amafaranga. Kandi Dore amafaranga. We. None ko batangiye kudufata. Umva ngo Mbese nta mufite. Ayo mashigo ntayamene, muzane amafaranga. Aba bagabo oya, njye reka mbabwire ukuntu byabaye nyine, ukuntu Sibyo nakubwiye. ukuntu byagenze. Sibyo nakubwiye. Jewe nari ndi ku tata ngo iki wari ugeze ngo turi kurwana. Oya, uzi ukuntu byabaye? Hari utuntu twari turi gukora, ntabwo turi gutongana. Wari ujya kudukiranura, kudufata ibyo mafaranga yacu muhuriye he nayo? Uva ukuntu bimeze, pa, wakubabye kaba mukuru. Umubyeyi mw'abantu. Oya. Amafaranga mwatoraguranye muri babiri, noneho mwatoraguranye anyarangaye 100,000. Noneho kazima byere rero, noneho tugiye kubara ko amahubyere ukuntu bigiye kugenda. Yego. Ngiye kubaha 20 20, asigaye 20, turi bane se.